Ubu koko ngo nanjye ngo mfite umugabo? Mana, nzajya ndinda kwizimya amazi, ndinda kwizimya kuko nizimya mfite umugabo. Mana we, ubusamari, ubusamari iki koko? Kandi ubu yagiye guparika kwa ka gakobwa ngo ntikibakwire rwose. Igihe ntabwo nzabyemera, iyi jerekani yose ayimenamo byo kumva ko umuriro wagabanuka rwose. Nta amazi nayo ntacyo amariye, turi gucunguruka ari menshi. Iwawe. Icupa rishiranye ibiro abura agatabi gusa abura. Karoli, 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 ndamwica. Nako sinzi, ntabwo ari munye nzajya mpora nikoresha amazi. Ubushyuhe bwanyishe. Karoli ahari koko arambona, arambona. Uretse gato, uretse ataye, ntabwo nzongera kwikoresha amazi, birarangiye. Kanze ngityaze. Ugize ngo iki? No. Ntiwongera. Igityazo giteye. Gicyare, gicyare. Ntabwo ari hano. Ibyaha nahuye nabyo uyu munsi we abizi, niba ari Nili, niba ari Vigitoriya imwe yo mu Busuwisi, Marigarita, Marigari. No. Ntabwo ari mu nzu. Se umugore Marigari, Marigarita Mukagatare, umugore umeze nki Margarita, ubundi wanyu bakubyariye muri Sahara cyangwa Marigari? Yego, Marigari. Ariko wose Karorira, wose Karori. Umugore umeze nk'uwavukiye muri Sahara gusa, abandi bana bafite amazi. Ariko reka, reka. No. Oya, reka ishyira, oya, aha niho ndi bukibone neza. Aha. Margarita. Kirimo kirazakingwaho ntabwo uri umugabo. Ubushyuhe buranyishe, none uri umugabo, ariko ukuntu kimeze. Mukagatare, Uyu munsi uravuze nawe umugabo. Rwo muhera, rwo muhera. Uvuye kandi kwa Kibakwire, ari wowe uvuye kwa Kibakwire. Muri umwotsi uri gutumurukamo, wowe uvuye kwa Kibakwire uyu munsi, wowe uyu ni ibigabo. Urabona cya mugore. Umve mubwire. Kwa Karori bari mu bikira habaye kavuna muheto kurumva kaza njye kuzitora inkuru sa bari kurwana se biri mu bikira. Karori wokagira nkana wana Marigari, uraho Marigari? Mwese Marigari, Karo. Wisuhuza. Bari ko turi gusangira icyayi nimugoroba, yagenze bite? Uyu nguyu rwose. Yego, Marigari wanjye. Waruje kumureba? Oya, oya. Uyu Karori. Bwira. Ibyagenewe byandangiye, byandangiye. Gute? Byarangiye. Gute Marigare, bwira. Byarananiye, byananiye. Gabanya umujinya, gabanya umujinya, mbwira ni ikihe kibazo ubundi mufite? Ni inshuti ya Karoli. Ndi inshuti ye. Ni inshuti ya Karoli. Cyane. Cyane. N'umugore wawe umaze nk'icyumweru utamuzimiriza umuriro, udaparika mu gipangu iwe. Naroka nabyumvishe, ukagira inka zose washatse kuvuga. Nabyumvishe. Uyu Karoli Nabyumva. namufatiye umwanzuro rero. Oh, rero uwo mwanzuro wafashe, bwira. Gatana, umwanzuro nawufashe. Karoli twabanye, icyo naje nkurikiye ni umugabo we. Ndabyumva, ndabyumva. None ndabumura ujyanye kwa Kibakwire maze ugacumbura. None ugiye kugira ute mwese? None yafashe umwanzuro, umugabo we akwiye kumusigarana akajya agenda. Marigari, ukabukata Marigari. Nkajya nimara. Ukabukata, ukabukata. Bose bose. Ukawukuramo. Gatana, bose, uwo mwanzuro niwo nafashe. Marigari, ase Marigari we. Urumva uwo mwanzuro ari wo koko? Kuko ufata umugabo ukabukata ukabukuraho. Umwanzuro ni uwo nawufashe. Wawufashe. Gatana, umwanzuro ni Wo kuyikata ukajya uyisigarana. Nsezeranye ko ntazamuca inyuma. Ndabyumva. None ngiye ahandi namuca inyuma, ndayikata. Marigari. Nyigumane. Umva, icyuma nagicyaje. Ntabwo ufashe umugore, reka ufashe. Gatana, nayishyikiriye rimwe, kabiri.